Kora subscribe kuri Shangazi Shirirungu Jose. Murumve twana twanjye n'abarazuba rukundo, murarugira intego mwese wo mu nyawo, serubabera umuteko mwese wa rubara ngaramanywa rina nijoro, ntihagire ikibaka wowe. Muzabona ibibagora bishaka gutambamira urwo rukundo, murabe maso hatangira umwanzu bacamwe icyanzu. Murakomeze mutwaze ntabwo nzabaha, nzahorana namwe nsimbura ibibarwanya. Wa mwanzi w'icyatsi ujya ubakurura mu cyaha, nzamukubita ijanja mwimuremure. Muhumure naratsinze nimikuborukundo, ntihagire ikibaka ngawe. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Isengesho ryo gusabira ingo. Mana Data, ni wowe washatse ko umwana wawe avukira mu rugo rumeze nk'izindi zose kandi akarukuriramo. Mu mibereho isanzwe y'urugo yabanye na Mariya na Yozefu, maze bamutoza imico nyayo kandi bamufasha kugenda arushaho gusobanukirwa n'ubutumwa ashinzwe ku isi. Nuko rero Dawe, turakwinginze uhe ingo ziriho muri iki gihe gusugira, kunga ubumwe no gushinga imizi ihamye. Uhe buri muntu mu bazituye gusagamba mu byishimo byo kumva ari kumwe n'abandi kandi anogerwe no kubagirira imbabazi. Fasha ingo zose gutega amatwi amajwi y'abaziyambaza no kwihutira kubakirana urugwiro. Mana Data, we nyir'ubuntu butagira urugero, rebana impuhwe ingo zose ziri mu ngorane z'indwara, urupfu, ubwumvikane buke n'ubutandukane. Abazitiye, abazituye ubahe kukwemera no kukwizera, maze bakurizeho nabo kwizerana. Ufashe buri rugo kwakira Roho Mutagatifu wawe no kwemera buri munsi kuyoborwa nawe, maze ingo zose zibe ishingiro rya Kiliziya n'isoko y'amajyambere nyakuri. Ku bwa Yezu Kristu Umwami wacu, amina. Mana igira neza, kuri uyu munsi tugiye gusabira umuryango, kuri uyu munsi twishimiye gusabira ingo, tugushimiye yuko wabigennye gutyo ko habaho umuryango, umuryango ukabaho kandi ukagira n'abana. Tugushimiye rero ingo z'abashakanye zashyizweho nawe kugira ngo uzikomereze urukundo, uzikomereze ubumwe n'ubwumvikane, kandi koko nk'uko Yesu yarerewe mu rugo rw'i Nazareti, ingo zose ziriho kuri uyu munsi uzihe kuba nk'urugo rutagatifu rw'i Nazareti rwa Yozefu, Yesu na Mariya. Abagabo batuye izo ngo bahe guhihibikana no gushakisha ibitunga umuryango, babikorana urukundo n'umwete. nk'uko byaranze Yozefu. Abana bazirimo bahe gukura mu rukundo, banogeye Imana na Kiliziya ndetse n'igihugu, banogeye ababyeyi bababyaye, bakore mu gikundiro n'igitinyiro nk'icyaranze umwana Yezu Kristu mu rugo rw'i Nazareti. Abana bari mu ngo bahe kumenya ubwenge, ubahe gushishoza, ubarinde ingeso mbi zose, ubarinde kwiyandarika, ubarinde gusuzugura, ubarinde ubwomanzi n'iyindi mico yose mibi, maze ubatoze icyiza, baharanire kuba abana banogeye ababyeyi. Ababyeyi bari muri izo ngo bahe gucisha make, bahe kwiyoroshya, bahe kuba ababyeyi b'intangarugero, batanga urugero rwiza mu bana babo, bubahe abo bashakanye, babaheshe agaciro bo ubwabo ndetse no muri rubanda. Bahe kwakira imibabaro yose bahura nayo mu bijyanye n'ubuzima bw'urugo, maze bajye bayishyingura mu mitima yabo nk'uko byaranze umubyeyi Bikira Mariya mu kababaro kose yagiye ahura nako mu buzima bwe. Ingo zose rero turazigutuye Nyagasani kugira ngo zibeshweho nawe. Tuguhereje izo ngo ziri gushingwa uyu munsi, izo ngo ziri gushingwa muri ibi bihe, nk'uko koko bari kujya kubana bafitanye urukundo rukomeye, turazigutuye kugira ngo uzihe gukomera mu rukundo, uzihe gushinga imizi muri Kristu, uzihe kubaka zikomere kandi zizashimishe wowe, zishimishe na Kiliziya ndetse n'igihugu cyose. Tuzigutuye kugira ngo uzikomeze guhera mu ntangiriro zazo kuzageza ku iherezo zaryo. Abari kurushinga bose uzabahe kubyara hungu na kobwa, uzabahe gutunga batunganirwe, uzabahe umugisha muri byose, mu butunzi, mu nshuti, mu muryango, maze umuryango w'uyu munsi ukunogere kandi ugutunganire. Byose tubigusabye tukwizeye mu izina ry'Umwami wacu Yezu Kristu. Amina. Mwamikazi w'umuryango udusabire. Mwamikazi w'umuryango udusabire. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen.